tugutore wowe Green Party kugira ngo igihugu kigira umutekano urambye kandi nabo bawurinda bose babeho neza mu macumbi meza n'umushahara uzira ku gihe kugira ngo ireme ry'uburezi rigerweho kandi neza no ku bushobozi bwa mwarimu bugomba kumera neza urumuri n'igisubizo cy'ibyo byose ni Green Party ni Green Party tora Green Party aho buri muturarwanda yibona Green Party icyizere cy'ejo hazaza tora Green Party igisubizo cy'abanyarwanda Green Party umusanzu mu kubaka igihugu mbere no guteza imbere gahunda y'ubuhinzi hano mu ntara y'Amajyaruguru tureba ukuntu tushigikira abaturage bashobora kwikura mu bukene abashaka kuhinga mu buryo bwo guteza imbere twashaka ikigega gishigikira abahinzi n'aborozi mu Rwanda icyo kigega gifasha abahinzi bose tubavuga abahinzi bakiriritse kuba babona igishoro cyabafasha kujya bakora akazi kabo ariko n'abahinzi bakuru bifuza kugurisha ibintu byinshi babijyana i Kigali cyangwa mu mahanga tukabashaho banki y'abahinzi n'aborozi mu Rwanda nayo izabafasha kugira ngo bashobore guhinga ari ikibazo cy'amakusanyirizo hano y'ibirayi nacyo twabonye ko cyateje ikibazo turifuza ko abahinzi bagira uburyo bahinga bakagurisha ibintu byabo batananijwe n'ayo makusanyirizo ikindi no gutanga uburenganzira ku baturage n'ubundi guhinga icyo bifuza mu mirima yabo bifuza guhinga ibirayi amasaka ibijumba yo kubuzwa cyangwa kurandura imyaka twari twabyamagaye n'umwaka ushize ntihazabeho mu bongera kurandura imyaka y'abaturage abaturage bagira uburenganzira mu guhinga icyo bifuza mu butaka bwabo icyandi twifuza kubwira abaturage b'inaha n'ubundi ko twakivuze no mu Rwanda hose kuzajya nshobora itegeko riha abanyarwanda bose n'abinaha bose uburenganzira ku butaka bwabo dukuraho umusoro w'ubutaka ubutaka bwacu gakondo yacu ibi yacu leta zagira ubutaka bwayo ariko umuturage yigire n'ubutaka bwiwe gakondo yiwe atayishirira umusoro nizo message turimo kwibandaho cyane hano mu ntara y'Amajyaruguru uyu mugezi wanjye yanyunganira kugira ngo nitwa Tuyishime Deogratias ndi umunyamabanga ushinzwe itumanaho n'itangazamakuru mu Shaka Green Party. Iyo gahunda irimo imigabo n'imigambi yanyu yo kunoza gukusanyiriza ibibazo birimo bikanoga muzanoza mutuzo nuvuga ngo icyo dusize imbere muri aka karere k'amakoro ku bijyanye na politike y'ubuhinzi nuko ubundi ubutaka yaba n'iby'umuturage yahinze nibye mu mutungo bwite ku giti cye politike y'amakusanyirizo rero nta musaruro yigeze itanga ahubwo icyo yateje ni ingaruka z'imihindagurikire y'ibiciro by'ibirayi iyo uhereye no ku bijyanye n'amakoperative nayo yaraje gusimbura amakusanyirizo nayo ntabwo yageze ku ntego twe rero dushize imbere y'uko umuturage niba ahinze ibirayi agira uburenganzira bwo kubisarura ndetse noneho akajya kubyigurishiriza mu isoko rusange nk'uko n'indi myaka basanzwe bayigurishiriza hatariho ayo makusanyirizo ibyo rero bizatuma ibiciro by'ibirayi bitahindagurika cyane cyane ko n'aya makoperative yatangiye kugaragaramo inyerezwa ry'imitungo aho abaturage bagiye bagemura ayo makusanyirizo ibirayi ntibabasha kubona ubwishyu ibi byose rero bikaba bidatanga icyizere ari nayo mpamvu nk'uko itegeko nshinga ry'u Rwanda ribiteganya ko umutungo w'umuntu ari umutungo bwite ku giti cye nta zindi nzira byagombye kuzacamo ubuvugizi tugiye gukora nuko ziriya nzira zose zava ku muhinzi avana imyaka mu murima akajya kugurisha kuri koperative cyangwa ikusanyirizo byavaho ahubwo akaba icyo twita gré à gré uburyo bwo kumvikana hagati y'umuhinzi n'umuntu uje kuranguza icyo gihe rero igiciro cy'ibirayi kizamanuka kandi n'abaturage nabo bishimye nayo mpamvu tuvuga ko ari amakusanyirizo n'amakoperative rero byabaye nyirabayazana aho guhora hahindagurika igiciro cy'ibirayi ejo cyamanutse ejo ubundi cyazamutse kandi ugasanga abaturage batabyishimiye nicyo dusize imbere ntabwo amasoko yigeze abura mu gihugu ahubwo ni politike nicyo kibazo uburyo babishyira mu bikorwa nicyo kibazo ikindi dusize imbere muri politike y'ubuhinzi hano mu karere k'Amajyaruguru turashaka guteza imbere inganda zikora ibituruka ku musaruro w'ubuhinzi inganda ziturutse ku buhinzi kugira ngo umusaruro wa hano ugire agaciro urugero
nk'hano twari dufite uruganda rwa Sotiri rwakoraga ibijyanye n'ingano kandi aka karere keza ingano cyane ariko ntabwo rugikora ariko igihe cyose uru ruganda rwamara gukora ni ukuvuga ngo umuhinzi w'inka ingano yagira agaciro n'umusaruro ugatangira ukaboneka. Muri make rero nibyo dusize imbere ku bijyanye n'ubuhinzi. Inshingano zayo z'ingenzi harimo kurengera ibidukikije. Nibaza mubonye imyanya mu nteko iki kibazo cy'ibiza bikunze kugaragara n'ahangaha mwabibonye. Bo icyambere nuko muri porogaramu muri manifesto yacu ishaka Green Party dusize imbere gukora identification y'ahantu hari zone risk, aho hantu hageramiye abaturage bakahimurwa, bamara kuhimurwa bagatuzwa neza, noneho hakabaho uburyo bwo kuyobora iriya migezi iva mu birunga. Kuko icyo kibazo cyarananiranye ariko tuzakora ubuvugizi kugira ngo bishyirwemo imbaraga, iriya migezi iva mu birunga igatwara abaturage iyoborwe neza mu migezi migari, asigaye haterwe n'ibiti biriya bikumira isuri, ikibazo kizaba gikemutse. Nibyo rero dusize imbere hano muri aka karere k'Amajyaruguru. Umuyobozi w'ishyaka Green Party, abanyamuryango ba Green Party, abaturage b'akarere ka Musanze kandi by'umwihariko w'umurenge wa Musogo, nimugire amahoro. Guma guma guma. Aho! Okay, murakoze cyane. Mu by'ukuri nkuko mubibona muri iki gihe turi mu gihe cyiza cyo kwitorera abadepite cyangwa se abazaduhagararira mu nteko ishinga amategeko mu mutwe w'abadepite. Akaba ariyo mpamvu muri iki gihe tugenda twakira amashyaka atandukanye ndetse tukakira n'abakandida bigenga. Uyu munsi kuri iki gicamunsi twaba twakiye ishyaka Green Party n'abanyamuryango bayo muri gahunda nanone yo kugira ngo twumve imigabo n'imigambi bafite muri iyi manda abadepite bagiye kuzatorerwa. Akaba ariyo mpamvu tubahaye ikaze ahangaha mu karere kacu ka Musanze mu murenge wa Musogo kugira ngo nabo bavuge cyangwa se bagaragarize abanyamusanze ibyo bateganyiriza abanyamusanze ndetse n'abanyarwanda muri rusange kugira ngo dukomeze gufatanyiriza hamwe mu iterambere n'imibereho myiza y'abanyarwanda. Mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze tukaba tubahaye ikaze kugira ngo mutuganirire mudatugaragariza imigabo n'imigambi
bizadufasha mu iterambere n'imibereho myiza. Murakoze cyane, tubahaye ikaze. Amashyi menshi cyane. Ndishimye rero nshimishijwe no guhagarara hano mu Byangabo. Hano mu Byangabo ni iwacu. Mu Byangabo nabaye hano imyaka 5 mba hano muri no quartier ry'ibidodoki ry'ibisheke. Icyo gihe nigaga hariya, hano ni iwacu mu rugo. Rero nshimishijwe no kugaruka hano muri Byangabo nk'umukandida w'umudepite mu ishyaka rya Green Party, kugira ngo muntume nje kuvuga bya bindi tuziranyeho byose dukeneye nk'ubuvugizi. Yego, hari n'unyongereho ngo n'imbada, hano haba imbada. Ikintu rero cya mbere nzaheraho ninjira mu nteko ni ukuvugira abo bacuruzi b'imbada babandi mwambwiye. Imbada abacuruzi ba hano mu Byangabo barahari, aho twajyaga tujya guhahaho babandi bacuruza ku bisima. Ikintu cyambabaje nuko nagarutse ngasanga uwacuruzaga ifu aracyacuruza ifu ntaratera imbere. Ndashaka kugira ngo tuzabavugire, nta yindi mpamvu ituma badatera imbere ni imisoro miremire. Ndashaka kugira ngo mudutume tuzajye kubavugira mu nteko, imisoro ivanweho ku bacuruzi bakiri batoya, nibura bakora imyaka 2 badasora, nibamara kugira aho bigeza babone gutangira gusora. Yego, urakoze cyane. Rero ikindi, hano mu Byangabo niho twarerewe, tuhafite ababyeyi benshi. Twese twagiye tugenda turangiza kwiga, abenshi mubona ko batagaruka vuba ngo baze kubashimira ko mwabanye neza, mwabarereye. Abenshi nuko ntacyo barabona. Urubyiruko rwinshi rwarangije kwiga rufite amadiplome, ntabwo barabona icyo bayakoza. N'ushaka kugira icyo akora bamwaka ingwate, kandi nta ngwate afite. Ingwate ni ya diplome yamaze imyaka 5 yiga. Turashaka rero kugira ngo abanyeshuri bo muri Zaire batuye hano hafi mudutume, nimuzuyaze. Tuzaharanira nitugera mu nteko, tuzasaba bagenzi bacu kubumvisha ko ingwate ya mbere ari ya diplome. Abashomeri, icyo kizagabanya abashomeri. Noneho ya diplome nayigira nk'ingwate, agenda iyo ngiyo akore, namara kwiteza imbere. Ndabizi neza bazagaruka hano mu Byangabo kubashimira ko mwabanye neza. Ufite icyo afite azagushima, ariko utagira icyo afite agira isoni zo kugaruka. Baravuga ngo utirahuriye ntacanira undi, ariko niba bagize icyo babona, ndabizi 100% bazagaruka. Mudutume rero Banyabyangabo, Banyamusanze, nanjye ndimo hano narahabaye imyaka 5. Ndashaka kuzagaruka nje kubabwira ngo ya majwi yanyu yakoze umurimo, tugeze kuri iki ngiki. Sibyo Banyabyangabo? Aho ni sawa. Ni sawa. Abantu batize kuzakuzaba. Aha, abatarize ntabwo Green Party yabibagiwe. Green Party yatekereje gusashyiraho ikigega. Umunsi yageze mu nteko, izashyiraho ubuvugizi kuri babandi bakiri urubyiruko bafite icyo gukora cy'ubuhinzi. Kuva kuri ya myaka 14 kujya kuri 25 nibo baba batarafatisha icyo guhinga. Babashyirireho ikigega kibafasha babashe kwiteza imbere. Waba warize, waba utarize, ntugomba gusigara inyuma. Umukandida mugenzi wanjye yababwiye ku kijyanye n'ubucuruzi bw'ibirayi, ntabwo ndi bukigarukeho. Ahubwo nka Green Party turashaka kugira ngo bya birayi byanyu mwoherezaga i Kigali bakabifata, bahe ibyo tubikureho, ndetse twongereho no kubishakira isoko hanze. Uhinga ibirayi byawe ubyohereza muri Kongo bifite isoko, ubona amafaranga. Aho niho heza. Rero kugira ngo ibyo byose bizashoboke, ku itariki 3 ejo bundi ku wa mbere mu cyumba cy'itora uzabona ahantu hariho ibirango
ikituranga hazaba hari inyoni. Uzajya imbere y'iyo nyoni ahantu hari akazu kabugenewe ko gushyiramo igikumwe, utoremo aho ngaho, uzaba utoye Green Party, ntazagire uzuyaza. Tuzabavuganira, turabizijeje. Hano mu Byangabo abantu benshi bahabaye, abenshi barimo barakodesha, ugakodesha inzu kandi uba ugomba kurya, inzu ukayishyura n'imibereho yawe igakomeza. Twatekereje kuri ba bantu baba bafite abana nibura nka 5, ugomba no gutanga mitiweli. Hariho itegeko rivuga ngo uzavuza ari uko abana bose ubatangiye mitiweli. Green Party yabitekerejeho, irabaza kubwira Abanyabyangabo ngo nimuyitora ushobora kuba ufite ubushobozi bwo gutanga mitiweli y'umuntu umwe, ntibivuze ko n'indi utazayitanga, ariko nimba ufite ubushobozi bwo gutanga mitiweli y'umuntu umwe, yitange mu gitondo yivuze, aba afite uburenganzira bwo kwivuza kugeza igihe uzarangiriza kubatangira bose, ariko uwo watangiye yari yivuje. Uwo watangiye yari yivuje. Nimba utarabona ya babiri, umwe watangiye avurwe, ejo nubona yundi nawe yatange nawe avurwe paka birangiye. Tworohereza Abanyarwanda. Iyo ni imigabo n'imigambi myiza ya Green Party, ishyaka riharanira demokarasi kuri bose. Ikindi Green Party yatekerejeho, umwana uzajya uvuka azaba afite uburenganzira, nicyo tuzasaba, azaba afite uburenganzira bwo kuvuzwa nibura kugeza agize umwaka umwe, avurirwa ubuntu. Bari kumbaza ngo kuva ryari? Kuva ku itariki 3 nimumara kudutora, iryo tegeko tuzajya kurisaba mu nteko. Nibyo Banyabyangabo rero, ntange rwose ibyo mbabwira, hano nahabaye imyaka 5 kandi niteguye no kuzagaruka. Ntabwo mbabeshya, nzagaruka mwaradutoye, tuje kubashimira, tuje kubyina insinzi. Nanjye ndimo rero muri abo bakandida depite, nimutora hariya ku nyoni muzaba mumpaye amahirwe yo kujya kubavugira, kandi nkavuga bya bindi inzi muzi neza tuziranyeho. Nimutore Green Party rero, ni ukwiteganyiriza, ni urumuri n'igisubizo by'Abanyarwanda. Gahunda rero ni hehe? Ni ku itariki 3 tugatora imbere y'iki? Y'inyoni. Banyabyangabo murakoze cyane rero, munyemerere tubisezeraneho, nzagaruke nyuma yo ku itariki 3 kubashimira. Muzabikore rwose, murakoze cyane, murakaramba. Tujye kwicara. Muri tayari? Ntabwo muri tayari? Ntabwo ndabumva ngiye kwicarira. Muri tayari? Okay, amashyi menshi cyane twakire. Aya, ofe, mukomye amashyi nyuma yavuga n'icyo ngo yakomeye. Eko? Yo. Abatara batayari mu kanya tutagiye kuba tayari. Twitangirire. Twigendere. Twigendere. 1, 2, 3, go! Bagiye! Nabari ikipe, amashyi! Fata telefone mwana. Nabari ikipe, fata telefone mwana. Naguze ikipe. Mureke imana idutelefone. Ahantu hari Yesu, mureke imana idutelefone. Ayiwe, ahantu hari Yesu, mureke imana idutelefone. Ahantu hari Yesu, uyu munsi tubarira
Green Party oye! Akarere ka Musanze oye! Umurenge wa Busogo oye! Murakoze, nitwa Mujawimana Beatrice, nkomoka mu karere ka Musanze, umurenge wa Cyuve. Twaje hano kubasaba amajwi. Twebwe nk'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije, twaje kubasaba amajwi ngo mutwohereze mu nteko, nimudutora mukatugirira icyizere, tubafitiye imigabo n'imigambi myinshi kandi myiza. Mpagaze hano ndenda kubabwira ku kijyanye n'ubutaka. Nimudutora tukagera mu nteko, tuzatora itegeko dufatanyije n'abandi tuzaba dusanzeyo, itegeko rivanaho umusoro w'ubutaka. Umuturage akagira ubutaka bwe bwite adakodesha kuri leta. Nimutore ishyaka riharanira kurengera ibidukikije na demokarasi. Nimudutora muzaba mwiteganyirije, nimutore ishyaka rifite urumuri n'igisubizo y'Abanyarwanda. Green Party murakoze, ndabashimiye. Inkoko niyo ngoma, ni tariki 3, ni kuwa mbere. Muzazinduke mutore ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije. Uzabona ku kirangantego cyacu hari inyoni y'ikizu, murayibona mwese ahangaha. Ni inyoni ishishoza, inyoni ireba kure ikareberera abaturage. Niyo mpamvu natwe twese twaricaye nk'abantu bafite abagore bajya bavuga bati turashoboye. Arakoze kandida Depite Beatrice ati nimuramuka mushize igikumwe kuri Kagoma muzamenye ko birangiye ku misoro y'ubutaka. Ati tuzakora ubuvugizi kugira ngo umunyarwanda ate gusorera ubutaka bwe. Ndagira ngo nanjye yavuze ngo ndi umwana wanyu, nanjye ndi umwana wanyu. Nge mvuka mu murenge wa Muko w'akarere ka Musanze. Nanjye ndahangaha niyamamaza nk'umukandida Depite w'ishyaka Green Party. Nanjye rero ndi kubasaba amajwi. Ni ukuvuga ngo nimutugirire icyizere mukadutora, twiteguye kuba tumikira ku bintu bikurikira. Tuzi neza ko mu gihugu cyacu dufite ikibazo kitwugarije cy'ihindagurika ry'ibiciro by'ibirayi, aho haziye amakusanyirizo yambuye umuturage uburenganzira bwe bwo kuvana ibyo yahinze mu murima we akabijyana mu isoko. Ntabwo bishoboka bitanyuze mu makusanyirizo. Ubu ndetse haje koperative z'abahinzi, ariko ibyo byose nta musaruro biratanga. Nayo mpamvu umuhinzi ageramiwe. Twe rero nitugera mu nteko ishinga amategeko, ibyo byose tuzabikuraho. Aho tuzaharanira yuko umuturage agira ijambo ku isambu ye, nk'uko na mbere byahoze. Ajye gukura ibirayi bye abijyane mu isoko, yiyumvikanire n'umuguzi.
nashaka anabijyane n'i Kigali abigurishirizeyo aho kujya gusorera amakusanyirizo n'ayo makoperative y'abahinzi. Dufite ndetse n'amakuru y'uko hari n'abagiye bajyana ibyo birayi bakabijyana mu makoperative ariko bikarangira batabishyuye. Rero ni nayo mpamvu nimutora Green Party muzaba mwiteganyirije kugira ngo muhabwe uburenganzira ku mitungo yanyu. Tuzaharanira kandi ko ibiciro, ihindagurika ry'ibiciro bivanwaho. Ikindi kandi nutora Green Party dusize imbere muri politike yacu kuzakora ubuvugizi imbuto z'ibirayi ndetse n'iz'ibigori bikabegera hafi, ndetse n'ifumbire mvaruganda mukajya mubifatira hafi. Ibyo byose rero ubuvugizi ishaka Green Party nirigera mu nteko bwiteguye kubavugira. Green Party Green Party turi ku ngingo y'ubuhinzi kandi tuzaharanira yuko tuzavugira umuturage agire ijambo ku gihingwa. Niba wowe nyir'ubwite niwe uzi ko isambu yawe yera, niba yera amasaka uzahabwa uburenganzira bwo kwihingira amasaka, niba ari ibishyimbo bihera uzaba uhawe uburenganzira bwo kwihingira icyo ushaka kera mu murima wawe, atari ukuvuga ngo mutegetswe guhinga iki n'iki, wahinga ibyo badashaka bakabirandura. Ibyo byose rero nutora Green Party uzaba ari wowe wihagarariye mu nteko. Tuzaharanira kandi ko muri politike yacu yo tugere ku rubyiruko, tuzaharanira yuko hajyaho ikigo gishinzwe gutanga akazi. Urubyiruko rwacu rurabyiruka barangiza amashuri ariko nta kazi gahari. Turashaka kuzakora ubuvugizi hagakurwaho ikintu cyitwa uburambe ku kazi, cyane ugiye gutanga akazi wese asaba experience cyangwa uburambe. Rero tuzaharanira yuko ubwo burambe busabwa abantu baka akazi buvanwaho. Ikindi cya kabiri tuzashyiraho ikigo gishinzwe guteza imbere akazi no gutanga akazi, gihuza utanga akazi n'usaba akazi, twise Rwanda Employment Board. Icyo kigo rero kikazajya gitanga amahugurwa ku rubyiruko ndetse n'abandi bashaka akazi ndetse n'abiteguye gutanga akazi. Tuzaharanira kandi ko abacuruzi bataragera ku gishoro kigaragara, bivuze guhera ku mafaranga 100 y'amanyarwanda kugeza ku miliyoni 3. Abo ngabo bazakurirwaho umusoro, bahabwe igihe kingana n'imyaka 3 cyo gukora nta musoro, kugira ngo aho kugira nukuvuga ngo uyu munsi mu Rwanda abantu basora ntabwo barenze 30%. Niyo mpamvu umusoro wabaye ikibazo aho kugira ngo umusoro ubigisubize. Ariko nitworohereza abo barwiyemezamirimo batoya bagakura bakazamuka, bizatuma abasoreshwa benshi umusoro ntube ikibazo ku banyarwanda, ahubwo ubabere igisubizo. Tugiye mu buzima kandi dushize imbere, turashima kuri porogaramu ya mituweli hari ibyagezweho ariko hari ibikibura. Turashaka ko mituweli igira agaciro kangana na za rama, nk'uko umuntu bamwandikira umuti, iyo bakwandikira umuti kwa muganga ni hano kuwugurira muri farumasi yo ku bitaro. Tuzaharanira yuko mituweli igira agaciro, niba kwandikira umuti ube wawugura no muri farumasi zigenga, kandi ufite mituweli abe yajya kwivuriza no mu bitaro byigenga nk'uko abafite ubwishingizi bwa rama babigenza. Ibyo byose rero tuzabigeraho ari uko ku itariki 3 z'ukwezi kwa 9 mutoye Green Party. Ku butabera kandi hari ibyagezweho, ariko hari ibindi
dusize imbere ku rwego rw'ubutabera tuzatoresha itegeko ry'uko abantu bahamwe n'icyaha kuva ku mezi 3 kugeza ku myaka 3 batagombye gufungwa mu magereza, ahubwo bajya bahabwa igihano nsimburagifungo gifitiye igihugu akamaro. Iyo politike ikazagabanya ubucucike mu magereza, abo bantu bagahanwa bakagororwa, ariko bakabona nuko bakurikirana imiryango yabo. Dusize imbere kandi mu butabera ko tuzakora ubuvugizi kuri bariya basaza bamaze igihe mu magereza, bari mu myaka 70-80. Ubundi umuntu ugeze muri ya myaka igihe cyo kugororwa kiba cyararenze. Tuzakora ubuvugizi rero kugira ngo bari abasaza bageze mu zabukuru bari mu magereza ndetse n'abandi bafite indwara zidakira, tuzasaba ko habaho amnesty cyangwa imbabazi z'umukuru w'igihugu. Tuzabikorera ubuvugizi, abo bantu barekurwe baje kurangiriza igihano mu miryango yabo. Ibyo byose rero kugira ngo tubigereho nuko mutora Green Party. Nimutora Green Party nimwe muzaba mwibereye mu nteko. Nimutora Green Party muzaba mubonye ubuvugizi. Nimutora Green Party ijwi ryanyu rizaba rizamutse. Ku itariki 3 z'ukwezi kwa 9 ni ukuzinduka inkoko niyo ngoma, mugashira igikumwe hahandi hari inyoni ya kagoma, mukaba muhaye amajwi ishaka Green Party n'abadepite baryo. Murakoze cyane kuri iyi ngingo. Ndagira ngo rero tsabe kipongera gasasira bagaruke kugira ngo bashushe urugamba, batebuke mu mikino yabo bafitemo ubutumwa, bikabaza badukoreye mu ngata bije akazi kigatoya. Wampaye akajana nta giciro mpaye muvandi, nta muntu wampa akajana koko. Uri nta burayi basi n'ikirindazi. Ewe wampaye akajana, wampaye akajana. Niko sha hasa urimo gusabiriza sha, hari umunyarwanda ugisabiriza koko hasa muvandi urashaka ijana ry'iki cyo kugura kuri kwimana mu nda nta kintu kirimo kuveje. Mbare nkwereka yewe mu nda nta kintu kirimo, nta kirimo nuko uretse nzi nureba n'ukuntu ngana ubu se wereke pinya yanjye ko gusabiriza ni umuco n'ubu tugomba kwamagana, sibyo? Ariko wenda kubwo uno musatsi akiragenda ujya kwiyogoshesha. Nandi umpamagara. Alo? Oya. Aha waze soko? Green Party yaje? Okay. Ahubwo reka nze nyaruke nanjye nze mbarebe. Oya nawe ubwo se wacikanwa n'imigabo n'imigambi yabo. Naho ndishaka Green Party cyamaye madame. Sha reka nkubaze. Buryo urabona sha? Urabona? Oya. Nari nibagiwe. Umva rero nkubwire. Haguruka nakuvumbura umutekamutwe. Haguruka mu haguruka. Nawe murafatanyije? Nawe murafatanyije sha? Niko nawe murafatanyije? Umva rero nkubwire. Ibi bigaragara yuko ubikora kubera kubwindwa, kubura igishoro cyo gukora n'ikindi. Yabeshya?
erega nanjye nyine ni uguteka imitwe nyine none ahangaha tugende ujye kumva imigabo n'imigambi abakandida ba Green Party bagufitiye wowe urubyiruko kuri Green Party yaje basanga bamamagara ureba ukuri baramamagara baje hano ahubwo urimo kunyerereza tugende ariko se nasanga urimo kumbeshya ariko se ndakubeshya gute nahita ngaruka mu kazi kandi barimo kumbeshya sanga Green Party bafitiye umugambi hanyuma rero urabona ko tuhageze yampaye hariya ababonye sikari byo jewe ngiye kwicarana mu bayobozi nawe eyo ndishimye cyane rwose ureba ko na mama wawe yahageze mama nawe waje ureba ko na mama wawe yahageze ntabwo nanjye rega singewe rwose naje rwose ngaho twicara urabona namwe ko Green Party yaje amashyi iyo yakwiye yadusuye murakoze cyane bagaruke mu kanya kandi reka nsabe perezida w'ishyaka Green Party. turishimye kugaruka hano duherukana umwaka ushize hano rwose niho twari turi kandi ndagira mbere yuko nkomeza mbanza mbashimire cyane abantu mwese bamusanze dutoye umwaka ushize mwarakoze cyane nubwo bitakiyemo ariko byagize akamaro hari byinshi twasabye leta yumvise ikabikosora yes hari byinshi twavuze leta irabyumva irumva ko bifite ishingiro bivuga yuko tutavunikiye ubusa twasabye yuko habaho ibitaro ku rwego rw'akagari umuturage azajya yivuriza hafi atagomba kujya kure ejo bundi mu nama bakoze y'umwiherero babyemeje ibyo bitaro byatangiye kumanuka ku kagari hari hamwe batangiye kubyubaka ibyo si byiza se mwipatoye twavuze yuko turi hariya hakurya Nyabihu tuvuga yuko dukeneye ko mu kurinda umutekano wacu tuzagira icyogajuru setirite idufashe gucunga umutekano wacu kuko tutabona abasirikare bazenguruka ibirunga byose ngo bazabirangize leta y'u Rwanda yarabyemeye yavuze ko izakizana none patoye murabyumva yuko byinshi twagiye tuvuga barabyemeye nubwo tutakiyemo ariko ibitekerezo byacu byaremewe n'ibindi turimo kubabwira ubu ni ikimenyetso yuko nabyo bizakunda bizemerwa bizakunda kandi amategeko azajyaho ni byinshi ntabwo nabirondora ngo mbirangize ariko ishaka Green Party ni ishaka ryanyu ni ishaka ry'abaturage rivugira abanyarwanda kandi rifuza impinduka nziza rifuza yuko umunyarwanda agira ijambo yiyumva muri leta yiwe amategeko akamukorerwa amategeko nawe yifuza atari ya mategeko bawukorera ukumva urarakaye arakubabaje twifuza amategeko abaturage baba bishimiye kandi bagizemo uruhare icyo tuzakora cya mbere nitugera mu nteko ishinga amategeko nuko tuzashaka ko inteko ishinga amategeko aba ari inteko y'abaturage abadepite ko bavuga ngo ni intumwa za rubanda ziba ari intumwa za rubanda zenyewe atari za nyirarureshwa abadepite buri karere kagire abadepite babiri bagomba kukasura nibura kabiri mu kwezi n'ibyaba byanze kabiri mu kwezi rimwe mu kwezi ku munsi w'umuganda abadepite babiri bamanuke mu karere baganire n'abaturage turumva yuko mu mezi 3-4 abadepite bazaba baranje gusura abadepite bazaba baranje gusura imirenge yose baganire n'abaturage bumva ibibazo by'abaturage babakorera ubuvugizi hose aho bishoboka icyo nicyo twifuza ntabwo twifuza abadepite bajya kwicara i Kigali bakazajya bagaruka gusa baza kubasaba amajwi oya twifuza ko buri kwezi abadepite nibura babiri bagomba kumanuka mu karere baganire n'abaturage kandi dushireho n'ibiro ku rwego rw'akarere bafite n'umukozi uhoraho aho abaturage bagenda bakamubwira ibibazo mu gihe gitifu yakurenganyije
yakwamuye umurima wawe cyangwa kuranduriye imyaka ukaba wagenda ukabwira wa mukozi akazageza ubutumwa bwawe ku badepite ati barandenganije abadepite bakaza bagasuzuma icyo kibazo cyawe tutategereje igihe perezida wa repubulika azaza kudusura murabizi yadusuye twese tujya ku murongo ushaka kumutura ibibazo byacu kuko twaba twarabuze uturenganura abadepite bagomba kuturenganura mukababwira ibibazo byanyu bakabibakorera ubuvugizi niba ari meya wawe wakoreze ikibazo bakamubwira akakosora nibwo zaba zibaye intumwa za rubanda ibyo nibyo twifuza oye Green Party oye tukifuza yuko umuturage agira ijambo mu bimureba kavuga ngo tuzashyiraho uburyo umuturage ashobora guparticipa cyangwa kugira uruhare mu mategeko akorerwa dushyiraho urubuga rwa telefone umuntu ashobora gutelefona atishura tugashyiraho no kushobora kohereza ubutumwa bugufi kuri telefone bikagera ku nteko utishyuye ikibazo cyawe waba uri nta busogo waba uri ruguru mu Nyabihu waba uri waciriya za Nduga hose bikaba byagera i Kigali bikagerayo umuntu akamenya ngo mfite ikibazo runaka bakakimenya bakaza kugikurikirana si byose noneho n'umwana wize ushobora gukoresha internet bya bintu bita bya mudasobwa agashobora kuba yakwanika kuri internet bikagera i Kigali akavuga ati mfite ikibazo runaka cyangwa turifuza iki niki abadepite bakaba bakwicara bakagikora ubwo niba twumva ko yaba inteko y'abaturage intumwa za rubanda zikaba ari intumwa za rubanda nyine zikavugana n'abaturage bakagira ijambo bagakora amategeko abareba kandi nabo bishimiye Green Party nuko bababwiye nuko bababwiye abambanjirije uriya mukobwa wanyu Beatrice tufite gahunda nziza ku butaka kugira ngo gakondo yacu ibe gakondo yacu isambu yawe ibisambu yawe ikibanza cyanjye kibisambu ikibanza cyanjye tutacishurira dore twabihawe n'Imana yacu Gihanga yatuhaye ubutaka bwacu leta iraza irabudukodesha kandi bwari ubwacu turifuza yuko tusubirane ubutaka bwacu n'umutungo wacu twahawe n'Imana iyo sambu yanjye ibisambu yawe tutayikodesha tuzashaho itegeko umuturage asubirane uburenganzira ku sambu yiwe ukavuga ati aha ni iwanjye niho sogokuru yabaye sogokuza yabaye naha ntabwo makodesha uwo musoro w'ubutaka tukavuga ati bye bye musoro w'ubutaka bye musoro w'ubutaka ukava burundu noneho tukavuga ngo leta nayo rwose ni umubyeyi ntabwo tubyanze isagara ni ibyayo imisozi ni iyayo ibiyaga ni ibyayo ibishanga ni ibyayo amabuye y'agaciro ari hasi ni ayayo leta ifite byinshi aka gasambu kanjye nayo gateka wakanjye si byose Green Party kandi no butaka nabwo tuzakora igishushanyo mbonera cy'ubutaka mu gihugu cyose ku rwego rwo hagari kugira ngo tumenye ubutaka ubuntu bwo guhinga ubuntu bwo guturamo kugira ngo tuzagire aho duhinga tugire n'aho dutura bisobanutse atari kuvuga ngo ubaza akazu kawe ejo bundi umuntu araza kuvuga agasenye urumva kandi barakubase areba si byose bibe bisobanutse neza kuva ku kagari kugera ku mujyi wa Kigali hose bisobanutse neza cyane ku buryo icyo gihe twagira iterambere rirambye kandi bizanadufasha no kwirinda mu gihe kibiza kuko urabona hagiba ibibazo by'ibizi naha murabiza imvura iragwa ukasanga itwaye amazu yacu itwaye imirima yacu tukirinda turinda ubutaka bwacu turindira ibidukikije byacu kugira ngo twe kuzajya dutwarwa n'ibyo bizana imyuzure n'ibindi bishobora kuza byose turinda ubutaka duteraho ibiti byiza bivanga n'imyaka dushyiramo amafuruwi meza imbuto dushyiramo bya duti twiza tuvangwa n'imyaka twasederera twaresena twa gereveriya mwatuzi twese turiya tuti n'ubundi n'amatungo yacu aratujya ushobora kutugaburira ihene n'ibindi zikabirya urumva kandi tukafasha n'ubutaka kugira uburumbuke ibyo byose tukabikora neza kandi ibyo mbabwira njye nabikozeho twabikoze hariya muri Musanze hafi ni kuri parike y'Ibirunga ese kera hitwaga gute hariya uvuye ubu habaye Burera deo hariya ni Gahunga uvuye uriya musozi uri ruguru ya Burera gute ruguru ureba harakaye karere ka mbere uvuye mu Gahunga uzamuka Bukamba karere ka Bukamba
aho narabikoze ngewe twakozeho umushinga tukajya duteraho ibyo biti byiza kuko bikora bita amaterase yikora uduti twiza tukafata amazi y'imvura yo gutwara ubutaka twafashe iyo projet y'imyaka 3 kandi byagize ingaruka nziza muri kamp ya ruguru ubu bahinduye amazina nyine nuko ibyo mvuga ni ibintu twakozemo turabizi byadufasha kurinda ibidukikije byacu ibyo byose bizateza igihugu cyacu imbere twasubiye ku bintu by'umurimo kuko umuntu twese dufite amaboko tugomba gukora twikure mu bukene abanyarwanda benshi bibumbiye mu makoperative turabishigikiye kwibumbira mu makoperative ariko twebwe twavuga ngo kugira ngo amakoperative azatugirire akamaro tuzashyiraho banki y'amakoperative mu Rwanda aho igizwe n'abanyamuryango b'amakoperative bose bakaba ari bo na leta igashamo amafaranga yo guteza imbere amakoperative n'abantu bose bibumbiye muri ayo makoperative wowe ufite umushinga wawe uri urubyiruko uri umuntu mukuru ukaba uvuga ngo mfite aho ngubura amafaranga kandi ntazishura amafaranga ku nyungu icyo bita entere ntayo rubwishure ayo makoperative agafasha cyane urubyiruko ayo mafaranga azaba ari muri iriya banki yanyu urubyiruko nkuko babibabwiye ifite gahunda y'uko mu gihe cy'imyaka 3 umushinga wose w'umuntu witwa urubyiruko kuva ku myaka niba ari 15 kugeza kuri 35 umuntu wese mu rubyiruko mufite projet yanyu mwibumbiye muri koperative cyangwa muri association ntabwo mugomba kwishura umusoro mu gihe cy'imyaka 3 mubanze mukore ubone igishoro ubone amafaranga ishobora kuzamura kibonye ubone amafaranga noneho nimara kubona karo tangiye gusora iyo gahunda nziza ntabwo wajya ahantu ntabwo wajya muri banki ubona amafaranga miliyoni wowe ugitangira gukora kwezi kumwe utangira kwishura icyo gihe urahita uhomba urashaka ko mubanza mugakora mwatangira gutera imbere urabona mukishyura umusoro nibyo byiza cyane noneho n'ikindi ku bahinzi n'aborozi nabo dufite ikigega tuzashyiraho gishyigikira ubuhinzi n'ubworozi umuntu wese wifuza gukora ubuhinzi cyangwa ubworozi bukirizi ni ukuvuga ngo umuntu wifuza guhinga inyanya guhinga ayo mashu guhinga iyo birayi korora inkoko korora inkwavu n'utundi bintu byoroheje atari ibintu biremereye nawe akaba afite ikigega cyamuteza imbere icyo kigega kigateza abahinzi kugira ngo tuve mu bukene cyane cyane abantu b'urubyiruko bafite amaboko w'abaguzi baba batarize ushaka gukora warabuze igishoro abize barangije kwiga leta yatubwiye ngo twihangire imirimo ariko niguha igishoro ugasanga byarabaye ikibazo kiriya kigega cy'ubuhinzi n'ubworozi kikagufasha kubona igishoro ugakora umushinga wawe mutoya mwamara kuzamuka mukamenya nk'abandi bafite ubushobozi bwo kuba wakora inka 100 cyangwa wakora guhinga amatone menshi y'ibirayi nawe mukaba mufite banki y'abahinzi n'aborozi mu Rwanda iyo banki ikaba yabashigikira abahinzi bakuru bifuza gukora ibyo birayi babikoramo ibindi bintu baba kubigurisha cyangwa za Kigali icyo gihe banki ikaba yabaguriza amafaranga kandi nta nyungu mwishura nibwo tuvuga ko tuba tugiye guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi tuzamura umuturage Green Party ifite gahunda nziza yo kuzamura imibereho myiza y'umuturage kandi bizakorwa n'amategeko abadepite bari mu nteko bazakora nibo bakora amategeko kandi abadepite nibo bemeza n'ingingo y'imari ya leta bije nibo bayemeza ni ukuvuga ngo niba mutora Green Party mukadutora tuzatora abavugizi banyu tuzabavuganira kandi muzabona amategeko meza n'aya mafaranga ya leta azakoreshwa neza kuko abasahura amafaranga ya leta nabo tuzajya tubaryoza bayagarure uko bimeze ntabwo tuzemeza azarushaho gukomeza Green Party ndagira ngo ku kibazo cy'umutekano ubwo kiri muri gahunda yacu nziza kandi nanjye mubona hano narabiminujemo ku rwego rwo hejuru bitaza maîtrise nakoze ibintu byo kwiga ibintu bya gisirikare ku rwego rwo hejuru nk'aba bandi bavuga ariya deone wambwiraga abize gisirikare hejuru mutakote babem nanjye ibyo narabize kugera ku rwego rwo hejuru nabigiye mu gihugu cya Sweden muri university gisirikare ya Sweden mu Burayi mfite gahunda nziza kuko ni ibintu nanonosiye nizo cyane uburyo igihugu abaturage bagomba gukorana na leta no mu rwego rwa gisirikare tukaba kuri urwo rwego rw'ibintu bisobanukiwe cyane twashyizeho gahunda y'uko habaho inama nkuru y'igihugu y'umutekano Conseil National de la Sécurité
iyo nama igahuza abaturage n'inzego z'umutekano za gisirikare za gipolisi umuturage akagira ijambo agatanga inama mu mutekano umureba niho twagira umutekano urambye w'imfata ni ukuvuga ngo inzego zacu kuva ku mudugudu ku kagari kuzamuka ku karere kugera hejuru tukabatira izo nzego za gisivili n'iza gisirikare tuganira atari kugira ngo abantu b'abasirikare bacaye gusa batufatire ibyemezo oya tukaganira nabo ni abahanga bakatugira ubwenge natwe n'abasivili tukabagira ubwenge twese tukahuriza hamwe tukirindira umutekano neza ni nayo mpamvu twavuze ko twashyiraho n'ibyo byogajuru dushyiraho n'ikoranabuhanga ridufasha kurinda umutekano w'igihugu bikadufasha twese kandi n'abasirikare n'abapolisi dufite gahunda y'uko twabongerera imishahara kuko umuntu w'umupolisi n'umusirikare akora akazi gakomeye cyane ariko iyo afite agashahara gatoya ntabwo aba yishimye kuko aba afite n'umuryango tukavuga ngo gahunda turayikomeza nuko tugomba no kububakira amazu meza yo kubamo buri karere habeho amazu meza y'abapolisi n'abasirikare babana n'imiryango yabo atari kuvuga ngo umusirikare ari hano cyangwa umupolisi ari hano muri Musanze kandi umuryango we uri Kigali ugasanga biragoye cyane azabona umuryango wiwe ugasanga umugore we ntamubona niba ari umugore ntabona umugabo we n'abana bamubona twifuza ko bagira icyo ahantu baba amazu meza babamo harimo n'amashuri n'ibitaro ndetse n'aho batuye harimo na kabo atari mu bitaka iyo gahunda yazateza umutekano wacu mwiza ikindi kuri gahunda y'umutekano turifuza yuko cyane n'umutekano hamwe n'ubwiyunge ko hazabaho inama kaminuza y'u Rwanda ikaba ifasha kugira ngo abantu bose baganire ku bibazo biremereye igihugu kuva hasi kuzamuka twese tubiganireho dutange n'ibisubizo bizagere hejuru bivuye mu baturage hajyaho inama y'umushyikirano ariko inama y'umushyikirano icyo tujya tuyirengaho ni uko ujya gusanga abayobozi bakuru b'igihugu baganira batanga ariko bitavuye hasi tuvuza yuko ibibazo biva hasi umuturage afite ikintu yaganiriyeho n'icyifuzo afite kigere hejuru gifatirwe igisubizo cyangwa n'ibisubizo bive hasi ibyo byose bizadufasha guteza imbere u Rwanda ikindi turifuza yuko mu kugira ngo twirinde ibintu byahungabanya umutekano w'u Rwanda dushyiraho gahunda yo kuganira n'abatavuga rumwe na leta bose baba bari mu Rwanda baba bari hanze biri muri gahunda yacu ya politike ko twebwe turabishyigikiye yuko umuntu wese yaba afite imbunda yaba adafite imbunda ari umwana w'u Rwanda afite amaraso y'u Rwanda tugomba kumubwira ati tuganire icyo wifuza ni iki u Rwanda ni rwawe wafashe mu rwawe twubakane twese duteze imbere igihugu cyacu aho kugira ngo gitere cyangwa kibuze umutekano ntabwo ari byiza tukumva ko tugomba guteza twita dialogue nationale entre Rwanda abanyarwanda twese tuganire mu bibazo byacu by'umutekano ibibazo by'ubukungu bwacu tudatinyana kuko twese turi abanyarwanda ibyo bitanga icyo twita umutekano urambye sécurité durable ko navuga mu gifaransa sécurité durable umutekano urambye ntabwo twawugeraho dufite abantu baba badukanga tugomba kuganira nabo turebe uko tubikemura tugenda dutera imbere twese hamwe ni ukuvuga ngo tuvuge ngo mu myaka 20 iri imbere nta ntambara n'ikanga umwana wanjye azakura nawe abyara imyaka 50 iri imbere umwuzukuru wanjye azaba ariho nibyo twifuza iterambere rirambye umutekano urambye amajyambere arambye kuri mpaka ni ukuvuga ngo iyo mvuze byose ni byinshi n'ibindi ntavuze n'abandi iyo bavuze nta kuntu byashoboka keretse ku itariki 3 y'ukwa 9 mwibutse ku kata y'itora hariya hari inyoni Kagoma ikizu mukahashyira ibyo kumwe nagira ngo nsaba abandi bakandida begerane imbere mbabereke abakandida mwese mwakogerane imbere dukuri inyuma twese nk'abanyarwanda Rw'impata oye! Musanze oye! Intara y'Amajyaruguru oye! Abantu b'abakandida banyu dufitemo abagore 14 ndetse n'abagabo 18. Twanzike dusoza igikorwa cyo kwamamaza abakandida b'ishyaka Green Party
hano mu murenge wa Busogo, tugikomereje mu karere ka Burera, umurenge wa Gahunga. Nshimiye abaje kutwumva no kudutega amatwi, kandi amahame ndetse n'imigabo n'imigambi by'abakandida mwabyumvise. Igisigaye ibanga ni ku mutima. Kuwa mbere igikumwe mushyira hahandi hari inyoni ya Kagoma, mutora Green Party. DJ nzamurira umuzika.